Kwizera Kyenalabye mbyogedde mu kukkiriza. Ni uko nkwiye no kuzagaruka hano. Lwakuba nti ŋŋenda kudda eno. Akyogedde mu kukkiriza. Harimo urugendo. Mulimu olugendo luwanvu. Ariko nanone ukuntu mwitanga, umuntu akwiye kubakundira icyo ngicyo. Naye ate engeri gye mwewaayo, omuntu yandisaanye abaagalira ekyo. Narebye abashumba hano. Nalabye abasumba wano. Bamwe nsanga hafi ya bose ni aba Kampala. Nensanga bangi nga beeye Kampala. Reba urugendo bakoze. Nendaba entambula gye batambuddemu. Mbona hano hari ikintu. Nendaba nga wano waliwo ekintu waliwo. Haleluya! Byanga bikunda, ubanza wenda naketse ibyo nk'umuntu. Ndowooza nze nabo nina engeri gye nalowoozeza ng'omuntu. Umushumba wanyu ashobora kuba azi kubana neza. Musumba wamwe ayinza okuba abeera n'abantu bulungi. Kandi ni nabyo, n'ayo mashyi mukomye ni make, abana neza. Ate ezingalo zemukubye ntono, kubanga abeera n'abantu obulungi, mukwano gw'abangi. Gukura abantu bangana gutya, basa gutya, bameze gutya, ukabakura Kampala ukabageza okujja abantu abafaanana we bati bonna n'obatuusa wano. Urebe hariya, urebe.